Ningute anjugunyira umwana mu cyobo afite papa we na nyina n'ukubera iki Umuryango wa Manirumva Eric uratabaza ngo nyuma yaho umudamu we ngo giye kubyarira ku bitaro bito bya Ndera ariko ngo bapima umwana uri mu nda ngo bagasanga uyu mwana ngo umutima we ntago bari kubona bityo bagahita bamwohereza kuba yajya kwivuriza ku bitaro bya Kibagabaga yamugeza mu marembo y'ibitaro bya Kibagabaga uyu mubyeyi ngo agahita byara ngo gusa umuganga wamubyaje akamubwira ko ngo abyaye ngo umwana upfuye uyu muryango uvuga ko ngo hashize iminsi muri itatu ngo umurambo w'uyu mwana ibi bitaro biterekana ngo ahantu umudamu wanjye yaje kubyara igihe cyo kuvuka cyari kigeze umwana avukiye muri ambulance bamubwira ko umwana avutse apfuye umuganga waje abari kumwe muri ambulance akurikirana umurambo umurwaza akurikirana umurwayi ariko mu guhera icyo gihe ntago nabona umurambo w'umwana wanjye nagiye kuwushaka muri moroge barambwira ngo umurambo nawe uhari akukubeza isahasi umwana yavutse ku itariki yavutse kwa gatandatu kugeza itariki 29 ntabwo nabona umwana wanjye none se yavukiye he byagenze gute se kuki yaje ahangaha ku Kibagabaga twagiye ku bitaro bitoya iby'Indera Indera mu bitaro bitoya baramunanirwa bamubwira ngo ko mwamurikiye transfer bamunaniwe gute bamwandikiye transfer kubera iki bafataga ibipimo bakareba umutima w'umwana bakamubura kubera yarabye bwa mbere ubwo ati wowe ushobora kugira kwa muganga ku bitaro bikuru bakagucisha mu cyuma nibwo babasha kubyara nuko ngo umutima w'umwana basangaga udatera barawushakaga bakabubura ngo bagasa nta bafite bamwohereza ku bitaro bikuru ngo bamushyire mu cyuma babashe kureba uko ikibazo cy'umwana kimeze umwana bageze mu mageti kuri geti y'ibitaro umwana baravutse avuka muganga ambwira ati ubyaye umwana wapfuye bahise basohora umurwayi bamujyana kumwitaho yanyuma itari yamuvamo bagumya kumwitaho umuganga wamuzanye agumana umurambo azi ko agiye kuwitaho umurwaza yategereza ko baza kumubwira ngo aze yambike umurambo babone kujyana muri moroge barabyanga yari kubyara tariki zingahe uko imibarenda yavugaga umwana yaragejeje igihe yuko umwana ibyumweru 34 umwana bageze igihe cyo kuvuka hanyuma se urifuza iki njye ndifuza kumwamvuganira ikibazo cyanjye gikumvikana bakama umwana wanjye nkamubona nkabona umwana wanjye imfura yanjye kubera iki situari kumva kwenda ashobora kuba yaravutse yenda koko apfuye uko gupfa birumvikana ariko ndi no kubasaba n'umurambo nabasabye guhera ku wa gatandatu kugeza ku cyumweru mbasaba umurambo wanjye ngo bamwe ngiye kuwushyingura bagiye kubarisha bazi ko umurambo uri muri moroga bajya kuwandikisha baranishyura bazi ko umurambo uri muri bagiye muri moroge babura umurambo babuze umurambo ese kumukudusezera ko mutaduha umurambo wacu muradushyingura twebwe twabuze ubushobozi bwo kwishyingurira ubwo rero umwana wanjye muganga bamubajije ngo umwana ngo bamujugunye mu cyobo ni ngute anjugunyira umwana mu cyobo afite papa we na nyina ni ukubera iki afite n'umuryango umukunda wowe utuye hehe mu kagari kahe ntuye mu murenge wa Ndera akagari ka Kibenga mudugudu wagira kugeza ngo umubyeyi ari hehe umubyeyi bamusezereye imiti nta miti bamuhaye nta miti bamuhaye umubyeyi bamusezereye ari mu rugo namujyanye mu rugo barwariye mu rugo nabo murakoze cyane uyu mugabo kandi akomeza asaba ko bahabwa umurambo w'umwana wabo bakaba bajya kuwushyingura cyane ko ubushobozi bwo gushyingura umwana wabo ngo batabubuze njye ndifuza kumwamvuganira ikibazo cyanjye gikumvikana bakama umwana wanjye nkabona umwana wanjye imfura yanjye mama w'uyu mudamu wabyaye ari nawe wari umurwaje nawe yatangarije BTN TV ibizazane baje guhura nabo ndetse anashimangira ko umurambo w'uyu mwana ukenewe kuko ngo nibyo kumushyingura byose ngo bari barabiteguye ejo byabagendekeye gute kugira ngo umubyeyi abyare basange umwana yamupfiriye mu nda byagenze gute muri rusange cyane ko ari we mwari muri kumwe yewe barampamagaye bati umubyeyi wawe tumwohereje
mbese nyine yavuye kwa muganga agiye yavuye mu rugo agiye kubyara ageze kwa muganga indera noneho indera yakora ko ntago twari turi umwe baramusuzuma bamaje kumusuzuma baramubwira bati twebwe turi kubona umwana wawe nta mutwe turi kubona nta n'umutima turi kubona none tugiye kukohereza mu kigo nderabuzima tujye kohereza Masaka ikibagabaga ubwo noneho njye nakoresheje uburyo bwo kugira ngo mpagere ngende ku mubyeyi wanjye narahageze ako kanya nkihagera ni mbiranse nayo yahise ihagera umubyeyi bamusize muri mbiranse maze kumushyira muri mbiranse noneho turaza na muganga tumaje kuza tugeze nyine umwana umubyeyi yari gutaka nyine mufashe ntihangane urabyara ihangane urabyara noneho muganga turaza tugeze hagati umubyeyi ati muganga we ati ndikumva ati meze nabati ihangane niba umeze nabi turi kumwe turaza tugeze mu ndako ntango navuga ngo naha naha reka da ntago ntago mpaze ubwo noneho twageze hagati ati muganga we ati birakomeye ati ndikumva ikintu kimenetse muganga ati niso yambaye ga amaze kwambara ga noneho arakoze kuko asanga nisuha yamenetse hasize nk'iminota itanu ubwo ati muganga we ati ndikumva ikintu kigiye kumanura ndikumva ikintu kiri kumanura ati fomu umwuka ugiye kubyara ati utagira guca ati ihangane ngiye kubyara noneho umubyeyi twabize guca ati waturabyaye ati ariko nubwo ubyaye umwana upfuye njye nyimara kumva yuko umwana wanjye abyaye umwana upfuye naguye mukanda umwana wanjye we ameze icyenda uruhiye ubusa nanjye we nturuhiye ubusa ubwo none navuze nahise ngwa muri koma none wazirwa nase muga yarabyaye iki ati waterabyaye umuhungu none akimara kumva ko umwana wanjye w'umuhungu apfuye kandi ari wenda narasabye imana imana we umwana wanjye w'umuhungu arapfuye aragiye umwami ubwo nyine muganga ati ihangane nyine nuko bigenze kandi tugera mu marembo y'ibitaro tubaje kujya mu marembo y'ibitaro ko umubyeyi wanjye nyine yari yazambye yatitiye ari gutitira ukuntu neze mvuga njye nishira amazi nanduko wagiye yagiye kankurikirana umwana wanjye nawe atancika nahise mukura muri mbiranse hari kageze akagari karaza kamaze kuza nyine kubera ko umubyeyi wanjye nabonaga ko umwana wanjye ari n'inda ya mbere yanegekaye ubwo nahise mugeza gutya mu kagari muganga atewe ati twa tugende mu isuzumiro dore ko nta kibazo yaba afite njye byandike kuvuga ngo umwana njye navuze kamugeze mu isuzumiro nageze mu isuzumiro anje dore hano hari umuronko ngiye kura mfite n'igikapu cy'umwana ngiye kwambika umurambo wanjye imyenda nari nayizanye igitambaro nakizanye nambika umurambo wanjye mushyire muri moroge maze kwambika umurambo wanjye kubera ko nari nzi ko umurambo ujya muri moroge bakawambika bamara kuwambika ukazabaza umurambo ubwo uti umwana wanjye yari yambaye gutya na gutya bakaguha umwana wawe muri icyo gihe rero njye naragarutse none nsanga ahantu muganga yadusize mbona imodoka nyinshi za ambiranse ariko mbura bwije n'umuntu wahungabanye ese muganga unzaniye umwana arihe ngo nambike umwana wanjye nkurigira mu rugo rujarajara n'aha nsize wa mugwayi wanjye ajyana muganga unzaniye umwana arihe nasubiye ntega anje umwana wanjye ndamubuze ngo namwambike iyi myenda ese yamuteganyirije arayigendamo njye n'ibyo bintu nahubwiye kuba umwana wanjye imyenda arayigendamo ngiye kuyimwambika nk'ukuntu nayimuburiye ubwo noneho nabuze muganga ubura muganga agenda anje ubu koko wa muganga ko mubuze biragenda bite njye yongeze nti mbese iha batireka da bati muganga ntawe twabonye burinda kwira nari nabona umwana wanjye burakeye mu gitondo ndavuga ni ngiye gukurikirana umwana ubwo nyine naho ujya mu rujirajira ese umuntu wanwa bati aho ngeze ku baganga bati urakurikirana muganga wakoze ijo ntiwakoze kurambiranse ese njye murambwira ngo wakoze kurambiranse kuko ntamuzi nkamwe mu muzi ni mumfashe mu baganga bakamfata bati tugende tukujyana aho tugeze bati icyo kibazo ntabwo tukizi
aho tugeza kibazo ntago tukize ese muyobegwe ikibazo mute nk'abantu babaganga munabishindwe uwakoze ntago yabahamakuru y'ibintu yabonye kuko yambyarije umubyeyi akakabashigira makuru namwe mukamenye ko ahantu muhera ubwo bamugiye mu rugo rujirahiro nanjye abarize umwana wanje ko ntamwe amitsegiye ibisi bibaho bako numvaga yuko umwana wanje ndamufona nkanamufata nkanamwambika nase umwana namujyana umwana guca ngiye kugukora ibi nibi njye nahugiye mu rujirahiro aho bangeze abaganga bakanteragira aho ngeze nk'akabungwire tugujyane mu masamu 8 nibwo bambye baturabizi twahamagaye umuntu wakuzenye marambiranse ngo noneho atumubaze ikibazo cyawe baraje bansanga kwa muganga hantu mu wayi wanje ndi kumwe nawe baganga baraza mesi umuntu wakubyajije n'uyu uramwemera nti n'uyu amuganga ati nange n'uyu ninjye bamuzanye ati mama ati gwino gwino hano tugende sizi umugwayi ati kugira ngo ibi bintu bibe impamvu byaturutse ikibazo cyabaye wowe wanzanye n'unsikirize wabaganga ngo bamburire umugwayi umugwayi wanje ntibigeze bamukurikirana nk'uko ntaragize icyo kibazo byaye atajya abyaye arushe agize ati twabuze n'umuntu bari kumukurikirana ntabwo bigeze bankurikiranira umwana ubwo umugabaganga nese mvuga ni si kuko ibi ni ibiki baturabizi genda hariya wishure numara kwishura weho ibindi turabigukurikirana cyo bw'umuntu wawe ne ni kwishura ntabwo aricyo kibazo kinahise ngenda abantu ngetse kwishura uretse ko n'abantu nagiye nishuriraho ku mafaranga wenda ntabamana natera sumukati nuko nkagenda nkikura ko bishyura kuri telefone nta telefone nari mfite abantu bakanyunganye bakavuga ati reka tujye kukwishyura baranyishyura maze kwishyuza rero kwishyura nanjye nteganya yuko umurambo bari kunshukurira intuza shyamba n'isandugu nayikoresheje nahise mvuga ntishyuye nta kindi ko abasigaye bampa umurambo wanjye ako kanya yabaye induru ngewe ni mumpe umurambo wanjye bakangingira bati umurambo wawe ese ko mwambiye ko umuganga ari nguyu mukagira gutya wa muganga hariho n'impapuro yaje gutya ariko ati mama ati humura ati ibintu birakemuka nanjye nshaka kujya bikemuke bigabana ntegereje ngo banshingurire umuntu ubwo noneho ntariko nubwo magira papa w'umwana ubaraje niwe muravugana ubwo papa w'umwana yahise ahagera kimara kwagira yahise amufata gutya ati niwe papa w'umwana yamwinjije ahantu amaze kumwinjiza ahantu sinzi n'ukuntu byagenda niba nawe akinze n'urugi noneho ruribana rumaje kwibana umwana ati umupapa w'umwana ati ese munyiciye umwana mugiye no kunkingiranya birasakuza abantu bose barahiye bati umuntu mbese mwamukingiranyije iki umuntu umwana baramusohora muko kumuzo tugwa akababwira ati ngiye nshaka umwana wanje ukuri guca ibintu byagumye kuba induru bose mwababyeyi mundenganure nje ibintu abaganga bankoreye n'ubuhamya bose muracyaka umwana yaba yaravutse ari muzima se umwana kubera ko njyewe naranamaje ndetse imuga umwana wanje ni umuhungu ariko njye nabwiraga gutyo kubera ko nabwiye mu kantu njye namenyaga ko umwana ari muzima ariko bamumpaye nkanamwambika namara kumwambika nkamenya ko nambitse umurambo ariko muri icyo gihe kuva batari bangaragariza ngo ntabwo umurambo wawumanye ngo umwambike nawe wawushyikirize muri moroge nyuma kwishyikiriza muri moroge nimba ko umurambo wawe uzavuga ati umurambo wawe wari uyu n'uyu yararize umwana se igihe yavukaga ntabwo yarize ntabwo umwana yarize murifuza iki ndifuza iki nk'amwe b'abayobozi nk'umuntu wabuze umwana isaba akaba ari kumbwira ngo umwana yabuze ntamwe bayobozi mwambwira yuko umuntu mwambura uburenganzira bwo mukavuga ngo umuntu yabuze ese umuntu abura ate nageze mu buyobozi nageze kwa muganga Munyemana Ernest ni umuyobozi mukuru w'ibi bitaro bya Kibagabaga we yabwiye BTN TV ko iby'iki kibazo koko bari bakizi ngo gusa uyu mudamu ngo uyu mwana yaramupfiriye mu nda umuganga wo kuri ibi bitaro ngo yamurwazaga ngo byose yaje kubisobanurira uyu murwaza wari urwaje uyu mudamu ngo bamubwira ko ngo umwana abyaye ngo apfuye cyane ko ngo yari afite ngo n'impumuro mbi ngo bahita bamujyana ahabugenewe murakoze nitwa Dr Munyemana Ernest ndi umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Kibagabaga hari umugabo wari ufite ikibazo cy'uko ngo umwana we ngo yabashe kujya kwitaba imana ngo ubwo we yageraga ahangaha Kibagabaga ngo ariho yitabiye imana icyo kibazo nk'ubuyobozi se mwarakimenye ese niba mwarakimenye
byagenze gute muri rusange murakoze sinzi kese nzi niba ariyo uwo mugabo kubera ko umugabo ntabwo nge nigeze mubona dufite kese baduhamagariye ku kigo nderabuzima cya Rubungo kuwa gatandatu hagati ya saa kumi na saa kumi n'imwe umukozi w'ikigo nderabuzima yari yakiriye uwo mudamu yahamagaye avuga ko yagerageje gupima akumva umwana umutima w'umwana utari gutera iyo bimeze gutyo ubundi bahita bahamagara ambulance kugira ijye gufata uwo mudamu kugira tumufashe gukomereza ubuvuzi ku bitaro ambulance timu ya ambulance ijyayo nasi wacu muri ambulance agezeyo nawe akora ibipimo kubera ko ntashobora gushyira umubyeyi muri ambulance atabanje gukora ibipimo nawe akoze ibipimo yumva umutima w'umwana ntabwo uri gutera abisobanurira umubyeyi anabisobanurira umugwaza we bavuga ko ashobora kuba yari ari nyirabukwe arababwira nubwo tubatwaye ku bitaro ntimwizere ko hari umwana muzima ari buvuke kubera ko umutima w'umwana utari gutera bavayo baraza no kuri transfer byari byanditseho ko ku kigo nderabuzima bumvise umutima w'umwana udatera ariyo mpamvu bahamagaye ku bitaro so baraza bageze hano hirya kimironko ku ishuri bita Saint Ignace akora icyo bita ko expertise no kuvuga ngo bya bindi bivamo bivuyemo mu byukuri ingobyi izana n'icyo nakwita umwana ariko mu byukuri byagaragara ko gishobora kuba yaramaze igihe kinini yarapfiriye mu nda ariko bo ntibabimenye cyane ko ku kigo nderabuzima yaheruka kujya gukoresha ibyo bita antenatal care no kujya kwipimisha umubyeyi yatwite yaheruka yo ku tariki zirindwi z'ukwa gatatu bamuha appointment rendezvous yo kuzagaruka itariki eshatu z'ukwa karindwi ariko iyo tariki ntiyigeze ahagera ubwo yaje ku tariki 24 niba nibuka neza kwa gatandatu nibwo yagarutse yumva afite ikibazo cyo kumenya ubuzima bw'umwana we so amaze kuexperisa rero umunasi yari ahari abibonye arabibereka ababwira ati dore ibivuyemo ngire ngo nabo n'ukuntu icyo kintu kiba kinuka bishobora kuba byarabagizeho ikibazo baraza bagera ku bitaro ariko nyirabukwe amubwira ko bita ku mubyeyi ibyo bikaba byajyana na n'umwanda bakajya kwishyira mu mwanda so umunasi ubwo nibyo yakoze byose bigenda nkaho dushyira ingobyi aho tubishyira so kese no kimeze mu byukuri nta mwana muzima yigeze abyara ubu kugeza ubu ntituzi n'igihe yari amaze kubera ko we tugendera ku matariki yatubwiye aherukira no kujya mu mihango tubibaze dukoresheje uko tubara twavuga ko byari hagati y'ibyumweru 34 na 35 so ubwo ijoro ryose bita ku mubyeyi umubyeyi nta kibazo afite ejo umunsi wose kugera mu masaha yine nibwo twamenye iyo kese rero ko hari abantu baje bavuga ko babahinduriye umwana ariko mu by'ukuri ibiri byo nibyo maze kukubwira ubwo ibindi hari iperereza riri gukorwa police RIB barahari kugira ngo barebe noneho ibintu byose bijye ahagaragara murakoze gusa mu gihe BTN TV yavaga muri ibi bitaro urwego rw'ubugenzacyaha RIB ndetse na polisi bari baje gukurikirana iby'iki kibazo ndetse naho ibi bitaro byavugaga ngo byataye uyu mwana naho batangiye kuhasenya kugira ngo barebe ko umurambo w'uyu mwana koko urimo gusa tuza no kumenya andi makuru ko uyu mwana yaje kuboneka ariko abo mu muryango w'uyu mwana Irumva Eric bo ntibemeza ko uyu murambo waba ari uwabo ari naho bahise bajya gupima uyu murambo ndetse ngo banapime umubyeyi ngo barebe ko bihura batwara umurambo wabo bajye kuba bawushyingura mu cyubahiro njye ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTL TV mu mujyi wa Kigali.